mutekereze jambo wima l'autorité supérieure abe dansi marchwe kora kuri senti papa ndaguma ngenda ndirimba munsi wa birthday abe mutekereze autorité Yesu Kristo yarafite mu injuru waranye ijuru n'isi arakuremana ngwaze bazomukira amacandwe mu maso bande abigariraya abo mucaro abo kumiha bazomubwire ngo ngo babibwiye abamarayika bamavuga ati reka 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 twebwe tubanuke bazate none ngamwe ijuru bacishijeho tablo filime sinema baravuga ngo dore umuntu uzaje gucungura bari abantu dore azokubitwa amayombo ibifunsi ngumi azanirwa amashati bazomukira amacyano bazamwambika amajya bahaho azararana n'inkoko reba hariya nawe chef d'etat major Mikhail aravuga ati no ntabwo noje muri basivili kubwira gute abapfuye ya satani yabashaka Amen. Hallelujah. Bagaburiere bakunja ibisima bine abantu bose. Ariko uzotekereza urukundo Kristo. Amen. Kristo ngo aravuga ngo jewe ndagenda kandi none ikibazo cyari kuba. Kiyo aja kuza umuntu wari uvuye mu bwami. Muri presidence y'ijuru. Yari ubundi byari otomatike ko avukira muri presidence ya hano ku isi byimura bikagira nk'agacu ariko kuvukana i Betelehemu i Nazareti umukene w'umutindi nyakusha utarufite imyenda y'impinja urukundo rwa Kristo uzarutekereza haleluya reka tuanze turirimba indirimbo imwe hanyuma akore kuri senti bitumara tuvuga ijambo ry'Imana uyu munsi ni wa celebration ndirimbo zigomba kuba nyinshi ejo niho tuzabwiriza cyane yalitabiliwa zamani ya manabi kama atazaliwa mkombozi wa ulimwengu Yesu yametabiliwa zamani sasa yametimia leo hii Betelehemu usiku wa manane kazaliwa mtoto mchanga nalazwa horini mwa ng'ombe kwa sababu walikosa nafasi katika nyumba ya kulaza wageni Mwokozi Yesu kakoza mwiza umuntu wese yaragomba guseka batamugiregese kamukubita igitwenge mu muhanda gusa nta mpamvu nimwe
iturutse muri konte cyangwa andi amakuru ya visa ukamukubita igitwenge rusa amen kuberaho Yesu yadukuye numvisha arabo Yesu ho yakuye haraho naje yanguye haraho yagukuye amen haleluya uriya pasteur Theogene yaravuze ngo ari abantu baza baririmba barakaye ngo kagira ngo se ko barava mu injuru cyangwa ko baragenda urya naba daimoni kutanezerwa mu nzu y'Imana uyu munsi nono ni special kubana b'Imana amen ni uwo munsi dufite twahawe izina twahawe nationality amen Haleluya. Yalitabiliwa zamani. Amezaliwa mwana. Amezaliwa mwana. Amezaliwa mwana. Amezaliwa. Uyu munsi turavuga Noeli, turavuga kwanza amateka ya Noeli. Tuvuga icyitwa Noeli nitumara tuvuga impamvu yazanye Yesu Kristo kugira ngo abantu bazabanza kumva ngo se Noeli ni iki Amen Christmas ni iki Amen ndavuga nitonze kugira ngo tujanirane turashima Imana ya Israheli ko yaduhaye umukutano mwiza Amen hari abandi bafite imikutano gorkoste harahandi bayifite hijya no hino ndetse abapagani nibo bazabashaka kwiziza kuturusha amen buri abafana nibo bazabarakara kuruta abakinyi bakinye mu kibuga abafana buri abapagani na abafana bacu twe turi mu kibuga ko turakina amen nibo bazabafana baka ndese bamwe nabonye sho mundi abafana ekipe y'igihugu bamwe bamena ama televiziyo akubita televiziyo ngumi ya mitarake ngiriye kandi abakinye bari mu kibuga bavzakirie bitahiye amen haleluya reka duseke twese ni byiza mu nzu y'Imana amen uno musi mwiza twifatikanje nabera bose bo kwisi kwiziza umwami wacu Yesu Kristo Amen. Uyu munsi twizizaho n'umunsi wejo reka ntangire nubwo turi le 24 ariko umunsi ndavuga umunsi wejo le 25. Wari umunsi w'abapagani. Abapagani bene ababandi nabo babisi. Abafumu n'abarozi n'abakonikoni. Wari umunsi wabo. Bawitaga ngo ni Saturi Saturaye uwo munsi iburaya muziko ko haba imbeho izuba ryabonekaga rimwe ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 abantu bagashira ibiti abantu bagashira amabuji bira biti gamwabonye nibo batangiye kubishinga bagacana utubuji bakavuga ngo ni izuba ritaneshwa tugiye gusenga izuba ritaneshwa uru rumuri ni urutwiziza koko tuzosa kandi tukabona izuba kuko barige kandi kwinjira mu bihe by'imbeho yasamaze kuzuka yasamaze kuvuka nta anniversaire yabayeho kandi Yesu asezerana n'abigishwa ntiyababwiye ngo mukakore anniversaire yarababwiye gusanga muzakore gucya kugira ngo munyibuke none ico niki ni Noeli Oya ni Pasaka na Pentecoste nizo Yesu yasize asinyale abigishwa ariko Noeli ntiyayivuze mpamvu atayivuze ni iki yasanze he imihango y'abantu bakaza ku abantu bizihizaga amavuko ya Yesu Kristo barabapagane muzige cy'aba Darius barayizihije bamwe inzoga abana bisereye babikoraho noneho abakristo bamaze kuvuka idini rya Gatolika Amen. Iravangwa ariko uko uyu munsi wa 25. Amen. Nubwo Kristo atageze icyatubwira. Ukundi twobohoza. Aya mapef
babagenda baterekera abafumu n'abakonikoni tukabohoza uyu munsi tukazatwiza Kristo. Amen. Haleluya. Zari bigoye wari umunsi national kugira ngo ukureho umunsi national wanditse muri constitution y'igihugu nuko kandi usaba kwandikira inteko katolike yandikira ubwami bw'abaroma irababwira ngo nyabuna nimuduheze uyu munsi wa 25 dukure abasimu bose tugire Christmas. Amen. Haleluya. Adresi marichoyo basha mundeko muri kamara mpaka abapagane baravuga ngo ndivyokunda iyi mizi mutuzo yishire aba badayimoni tuzatwiziza bashe. Yesu ni yule yule jana hata leo yele abadiriki kubera ko ryari ijambo ry'Imana inteko irabyemeza bwami bw'uburoma burabwemeza buravuga ngo umunsi w'abapagani urarangiye mugende tubahaye kwizihiza Kristo. Amen. Uwo munsi bahindura izina Saturaya bahindura Christmas. Amen. Kugeza na bugingo nu. Amen. Haleluya. Nari nshatse kugira ngo mbabwire amateka gusa yuko bizahindutse none se Kristo yavutse ahubwo ni abakristo babera babuze ngo se yeme uyu mugabo waje kudufira akazuka akagenda nditwogera na kaba kandi verse twoza tumwibuka nkabera ese tuzogera gusa pasaka amavuko yiwe nditwoyibuka abera baricara bagira constitution baremeza buriya dufite Imana yaduhaye ubushobozi bwo guhindura iminsi hano hari iminsi ya hano yine iba hano muri kino gihugu ni iminsi bazabavuga ngo ngona abantu baryamiriye F kuzimu ngo bazabagirana na communication n'abantu bari hano hejuru timuza mubona ukuntu bazerera muri hano mu hari wenyine hari umunsi hari umunsi bizahinduka umunsi wa Halloween ukaba umunsi wa kwizihiza. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana tudatinze ndanezerewe cyane. Mwene data pastor uhagarike yasomye muri Yesaya rituhasubiramo reka dusome muri Luka numvise yasomye nayo nateguye Luka igice kimwe ni murongo wa 26 Luka igice kimwe murongo wa 26 mu kwezi kwa gatandatu marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa i Nazareti kumanywa ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu umunzu ya Dawidi izina ry'uwo mwana yari Mariya aramusanga ati aho yarari aramubwira ati amahoro yuhiriwe amahoro uhiriwe umwami Imana ari kumwe nawe. Amen. 19 ariko we ahagarika umutima cyane iryo jambo atekerezaho n'indamutso icyaricyo. Amen. Haleluya. Nijyo jambo ngarukaho gusa kugira ngo tuzoze n'umunsi wa anniversaire no gupasanya igitaramo. Amen. Reka mbere ntaragera kuri uyu munsi mbanze mvuge Kristo. Kristo ataraza kuri iyi si yitwaga ngo ni jambo. Amen. Yitwaga nde? Yitwa jambo. Ataritwa Kristo yitwaga ngo ni jambo. Ubisanga hariya mu rwandiko ubutumwa bwiza kuko bwanditswe na Yohana igice cya mbere haravango mbere na mbere hariho jambo ukandi wo jambo yahoranye n'Imana kandi wo jambo yari Imana. Imana nk'Imana ifite l'autorité supérieure yabanje kurema mu ijuru ikintu yabanje kurema cya mbere ni Kristo yabanje kurema jambo. Amen. Amaza mugira umuvugizi niyo mpamvu turimba ngo mwinjuri mbere y'Imana hari umuntu mvugira n'umuku w'abatambyi kandi twarukundo mwinjuru
imana imaze kurema kristo ari we jambo irema abamarayika irema abarusuferi irema irema amabatayo abasirikare abamarayika ba messenger irema ibizima irarema constitution ijuru iruzura amen ariko kristo yari jambo ngo baricara nase baravuga ngo reka turemise amen amen hari gitabo nasomye ngo yazi kubitaho indego za Australia ikavuga ngo banzurebe hari ico twuhinduraho ave ngo jamba kavuga ngo uko mbireze neza ni ndiyo tasho twuhinduraho are ma America araba ngo se kurabona gute twuhinduraho araba ngo ni sawa amen ararema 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 niyo pam ararema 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 amaze kurema bari kumwe na jambo ngo ndacaremwe cyose kitaremwe no jambo amen haleluya haleluya no no hari kintu baze iyo umuntu yateswa amateka ukajanwa amateka hano habaye ngaba amateka bazasaba ikintu cyitwa ransom incungu bakavuga ngo uyu muntu twatetse kugira ngo tuwahe nuko muduheza amafaranga miliyoni 5 kandi nta muntu uza gucungura umuntu atamukunze swat ashaka kumukunda kugira ngo kunyungu za politike zigende neza cyangwa arengere umujyango wiwe umwana w'umuntu amaze kucumura atuka imana ashakura y'imana Satana araduteka atugira amateka bagirana ikiganiro nima araba ngo sata aba bantu kugira ngo ubampeze niki cyokogwa nta kindi cyari gucungura umwana w'umuntu nta amafaranga yari gutanga nta marayika wari gutanga amen yari umwana wa Yesu Kristo umwana w'Imana isumba zose jambo mutekereze jambo wima l'autorité supérieure abe dresse marche kora kuri senti papa ndaguma ngenda ndirimba munsi wa birthday abe mutekereze autorité Yesu Kristo yarafite mu ijuru waremye ijuru n'isi arakurema na ngwaze bazomukira amacandwe mu maso bande abi Galilaya abo mucaro abo kumiha bazomubwire ngo ngo babibwiye abamarayika bamavuga ati rekereke twebwe tubanuke bazate none ngamwe ijuru bacishijeho tablo filime sinema baravuga ngo dore umuntu uzaje gucungura bari abantu dore azokubitwa amayombo ibifunsi ngumi azanigwa amashati bazomukira batanu asa bazamwambika amajya bahaho azararana n'inkoko reba hari ya nawe chef de ta major Mikaela aravuga ati no ntabwo noje muri basevili kugira gute abafuye ya satani yabasha amen haleluya bagaburiyeri bakunja ibisima bine abantu bose ariko uzotekereza urukundo kristo amen kristo ngo aravuga ngo njewe ndagenda kandi none ikibazo cyari kuba kiyo aja kuza umuntu wari uvuye mu bwami muri presidence y'ijuru yari ubundi byari automatique ko avukira muri presidence ya hano ku isi byibura bikagira nk'agacu ariko kuvukana i Bethlehem i Nazareti umukene w'umutindi nyakusha utarufite imyenda y'impinja urukundo rwa Kristo uzurutekereza ebe basi haleluya imana ikwitegereje ikwitegereza hariya ngo ikugirire imbabazi iravuga ngo nawe ugomba kuzaza nawe tugataramana ubwami bw'Imana mungatukuso haleluya ngo marayika baravuga ngo mbere Kristo ataragenda ubundi mu mategeko ya protocol
y'umuyobozi bagomba gutuma aba escort imbere bagatuma abantu integuza babanje gutuma bareka barabihanura ariko se usubira cyane batuma Gabriela ugenda ubwire Maria kandi chose grave Maria ari fiance wabandi yari fiance igihe cy'abayuda kuvuga ngo fiance atwahinda pwe ya mbere bari kumutera amabuye bakamwica pwe ya kabiri fiance akamwanga mu ruhame apana wihisha akavuga ngo we Maria ndakwanze ndakubenza amen hallelujah sifanisa bwana shangilia yesu kasa kurudi atuchuku ubu kristo utegereze umwana w'imana w'isuba byose ijuru ryabuze ryagize irunga imyaka 33 tekereza pete ijuru rigira irungu imyaka 33 irasha abamareka batabona kiyongose amen ya Jambo, shalom. Arabango shalom. Ngurahiriwe. Amen. Hari imvugo zankunda gukuraho. Tuka umukristo ntagomba kugira mugenzi we ngo bite. So imvugo z'abapaga. Mareka tuzaniye imvugo yo kuvuga ngo shalom. Amaho. Ariko kuvuga ngo bite. So ni imvugo z'istara. Kiyaje kugira ngo Maria ngo bite. Ntibyare gusobanuka. Ariko yamubwiye ngo Shalom. Shalom zame kubita ku mutima, umuntu ibaza umutima, umuntu agatuza akamanuka, umuntu wari ufite n'umujinya akamanuka. Akavuga ngo amahoro Yesu agaze. Aganze ibihe byose. Hallelujah! Mungu atukuzwe. Hari ibintu Satani yazanye mu nzu y'Imana. Hari abandi bazaba ngo ngo man. Sinzanye ngo man, ngo bite man. Hari aba pasteri benshi bavuga ngo bitema abazima bo ngaho nibajya saturaya tugomba gukura mu nzira tugomba kwimeka Krismasi ebe ngo Maraya baramubwira ngo uzasaminda uzazara umuhungu izina ryiwe uzamwite Kristo amen kandi ngo ni uzaza gucungura abantu isi ibizahazaho aba mutaye mukibazo hallelujah aba mutaye mukibazo gikomeye alert raba kandi ngo amuheza na briefing aramubwira ngo uwo mwana navuka uzamugaburire amata nubuke ngo marayika ngo Maria afata ayo magambo ngo yabika mu mutima hari impamvu Imana yatose mu mugore hari impamvu Imana yakoresheje kugira ngo Kristo avuke ku mugore ntabwo zafe kuba gutya kumpanuka zari bisabwa hari zari zarapanzwe kuva kera ko Kristo azavuzarwa n'umugore kubera impamvu imwe kubera kugira ngo Imana yeze abagore kubera ikibazo cya Eva cyaturutse ku mugore nayo mpamvu ubuzima bwacu bwaturutse kandi ku mugore niyo mpamvu nyina abadamu bacu Imana yabahaye umugisha niyo mpamvu yarabwiye ngo murahiriwe ewe Maria umebarikiwa na Mungu ewe Maria amen kugeza igihe cya Maria nta mugore wari wemerewe gukandaga kugatute kubera ikibazo cyabaye mu ngobyi lakini wakati Maria aricukuwa mimba akamuzaye Yesu Kristo ibintu birahinduka ubu dufite aba aposto b'abadamu ba bishopu b'abadamu situation zirahinduka Imana iyo yahinduye nta muntu wahagarara Imana izindura histoire na badrish kugira ngo ka wa wundi w'ikivume wa wundi bari baza amateka wari Sawuli agahinduka Pawulo wari Simoni agahinduka Petero hallelujah
Hallelujah. Yewe Maria. Umebarikiwa na Mungu. Yewe Maria. Yewe Maria. Yewe Maria. Aiwe umebarikiwa. Yewe Maria. Hallelujah. Imani maze kubwira Maria aya magambo. Maraika subira mu injuru. Imana ifata agenda. Yesu ntabwo yari kuza gutya gusa cyenyeje. Imuheza agenda, imuheza ni varise. Ndubiri. Tegera ya magambo. Amen. Agenda y'Imana yarabuga ngo ugende wigishe abantu kuri. Point number 1. Point number 2. Amen. Wigisha ubwami bwa bw'Imana. Mwese bwarahavuye. Ijambo rya gatatu. Wigisha abantu kubabarira. Imbabazi gutanga imbabazi abantu bakazama batemana habaga itegeko bazahita ngo ni dapurda amen nimba wakuye mu wanyijisho nawe bakamari gukuramo nta rubanza waciye umuntu kuboko nawe kukarubanda bagacuka kuboko amen wigisha abantu imbabazi wigisha abantu munezero numara wigisha abantu kuzabana nanje muzirahereso amen icyakabiri ngo yamagenda abifata imigisha yose yo mu buma ambuti mwazitege yo mu buma haleluya yafashe imigisha yose imigisha yose haleluya yafashe imigisha yose yo mu buma ifata urukundo ifata imigisha ifata agakiza iratekera amaze iramudupasa amen niyo mpamvu haleluya niyo mpamvu wa mugore wari umaze imyaka 12 yafiye gukora ku mwenda wa Yesu amen umubiri we wari electric ibintu byose byari zarapanzwe n'Imana guhera ku mwenda wawe guhera ku inkweto guhera ku musatsi guhera ku macandwe amacandwe Yesu akazakoza ku mundu gusimpumye be nayo yindi ikamigira gutya ikimeme kikama kivuga ifata imigisha yose muri Kristo Yesu amazi ramudupasa musi Kristo ashika kuri isi kanihute amen habaye ibintu bidasanzwe habaye reka mbabwire ibintu bidasanzwe Yesu yabaye nimbanije kurangiza amen abantu barabaraga bakavuga ngo 9 8 7 6 5 4 mwumve yo desordre niko babaraga kera akabati ngahembarira amafara akazamanura 9 8 7 musi Kristo avuka kubera ko yaje guhindura arababwira ati suko bazababara muhere ku zero 1 2 3 bagenda niyo mpamvu bazavuga ngo mbere ya Yesu na nyuma ya Yesu amen Yesu yaje ari impinduka mu buzima bwacu pamvu yabikoze ni impinduka zabindi biremereye cyane Yesu arabihindura amen twese imana cyo niyo mpamvu imana yadukwiriye kukabara iriya mu mihonongo y'irungu iriya mu mihonongo yo mu mibunda igweza visa ya 200 irakuzana igutura mu zina ndayo za Australia iyo ni imigisha yose yari yarahambiriye mu buma amazina moto hacu twatanze amen haleluya sivone sa bwana yo kuza habonetse ibintu mu kirere ngo humvikanijwe indirimbo korari yo mu ijuru imaze kubona ko Kristo yavutse iravangwa ariko ko dufite umwanya wo kuririmba hano umuyobozi yagiye aririye fo nta muntu wamuririmbiye bamanuka n'ibida yewe Maria umebariki wana wana yewe Maria yewe Maria yewe yewe Maria ada gazima haleluya go baraka
bakerubi baramanuka baramanuka babanza kubwira abungeri abungeri bari muri ico bazahita sakwe sakwe rusi soma baba bari ntama ejo bari mu kavuyo gatebwo abungeri ese ntama ejo tuzozwe ate ngo babone abamaraka mwebwe muracyari mu bisakuzo ibaterahem kristo yavutse abe muhaguruka ubugire mujye kumutangira amaturo indirimbo ziramareka ziramanuka kuko isi yari yakiriye kiyongozi officier superieur ari we jambo wari uje kandi gufata izina ryitwa kristo amaze gusubira mu ijuru yafashe irindi zina ngo imana ikampatiya jina imuheze irindi zina risumba andi mazina yose niyo mpamvu amazina yose azayibagirana ariko izina rya kristo ntabwo rizibagirana Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kristo amaze kuvuka. Ibintu birahinduka. Guverinoma bakwikanga. Baravuga ngo havutse undi mwana. Kandi kuvuga abanyabwenge bicoge ngo bage kuramya uruhinja. Byari dare possibility. Ariko kubera Imana. Amen. Atale oi. Atwe. Wamejaza wageni mioyo ni mao wageni yao ni zambi Amen Kristo taramuka subi inyuma ngo basha ariko Yosefu mureke dukubitire Yosefu rusako Yosefu ni igihume cy'umugabo Amen yaravuze ngo aho kwanga fiance dans la République il faut fuir ndahunga mu gitondo kare kare mu gitondo baraje guca mu gitondo nagi ariko ngo akijya maraika aravuga ati we kurashaye uriya mu fiance wawe ntabwo ari abahungu bo mu makarite ni messenger hari imbaraga zamanutse muri we none ga muse ita ku fiance wawe wite no ku mwana amen uko mbele kuna matunda mema ya uzima Yosefu arabzaki amen aravuga ati noneho gareka cyo gushaka ngo baje kwibaruza Yerusalemu ariko ngo amacumbi yari yusuye habura n'umuntu n'umwe uvuga ngo karibu hano hari abantu bafite abashitsi amen nigeze kubona agatabo ka moyo wa mutu haba harimo ibikeri hari abashitsi reka tugire imana ngo abashitsi uyu munsi basoke abashitsi b'urwango abashitsi b'amashari abashitsi niyo mpamvu muri by'abagwatale oi kuna watu wengi bado wakingana na wao wageni amen haleluya kristo amaze kuzu imana iravuga ngo nguhaye amahoro imyaka yesu yamaze ku isi 33 nta munsi yesu yagiye kugatorera mufusa amen iyo bavuze ngo ufite imyaka 40 hari imyaka yawe yapfuye ubusa Yakobo barabubwiye ngo ufite imyaka ingahe ufite imyaka 48 ariko hariyo 40 yapfuye ubusa c'est-à-dire ufite imyaka 40 uko ari abantu bafite imyaka 2 indi yapfuye ubusa amen mu mateka yahani wacu batubaraho ko twatangiye kubaho tugeze hano aba bagabo bino iyo bakurebye bareba ufite carence ya vitamine D E A B12 bakamagweza liste ya mavitamini ubuze mu buzima bakavuga ngo maze tiwari warapfuye ariko gendo beho twari hari amavitamine twari tubuze mu mubiri twari twarapfuye twari kure twari mu kajaga ariko Yesu avuga ngo genda nawe ubeho amen hari cyo Yesu yakoze cyane ngo yaje kwigisha abantu kuri ngo yasanze abantu bazababesha bena kwa kundi gukomeye hari kubesha guto no kubesha bena kwa kundi kinyoma kiremereye arababwiye ngo muza muvuga ishukuri ngo yego be yego na oya ibaye oya amen haleluya sifa ni sabwa ariko murya ikintu kiziyo cyaje kizakitera ikindi kibazo Herode ngo yamarakara
araratari aravuga ngo siri zina ryanje njewe akazutakwa urige kwakwa n'undi muntu arakimana Yesu Kristo yageze neza kumuduhereza amen haleluya ifata barundi ibahuze n'abakongo ibaheza abanya twese duheza nationalite turaba Kristo wabura umuzungu wabura umurundi wabura umunyarwanda wabura uwahe witwa umukristo amen haleluya tesimacho haleluya Kristo Kristo amaze kuza amaze kugera kuri isi ngo Maria ngo amwigiraho byinshi cyane kuko yarafite amabanga akomeye haragatabo nasomye ngo umunsi umwe Yesu ngo aje gukina n'abandi bana yarakiri muto cyane ngo abwira abana kuko abantu bakaza babwira abana ngo muza muja kure uriya mwana wa Maria afite ibintu turi mu kumubona na bidasanzwe ngo aravuga ngo abana bari hehe banyina ati ntabahare abo babavugiriya ni bande ngo nabana bihene bera kujya kwishana ya ngo aravuga ngo mwabana bihene mwe musoke abana bamabaza babahebe banyina ati we data we mwene Maria we urarikoze nokure urarikoze yo yari umwana ufite karakter ngo umwana arakura agwiza ubwenge ngo kandi imbaraga zima ngo zazi muriho mu ngatukuzo uwo mwana arakura ngo agwiza ubwenge ngo umunsi umwe yasanze ibisaza byo mu rusengero biba bidiskuta hejuru ya Bible n'ibindi n'ibindi wamaze abahereza imirongo baravuga ngo si uyu mwana duza ufite ubwenge bungana gutya nuwahe amen kubera imana yari yamanutse nubwo yari yambaye no mubiri baza bavuga abahanga Kristo umunsi avuka kugeza apfuye tacya amen haleluya ariko abo twitwa intware babarakoze amakosa kandi mu mategeko y'isi bakwitwa intware ariko wapfuye niko itegeko ry'ikosisiyo y'isi nta muntu bazabitwa intware akiriho baba bazi kuko nibakwitwa intwari none nje uzokora amakosa wice seve ariko Yesu yabaye intwa akivuka amen haleluya mane atugire neza mwe nkabara mukanya kubera ko Yesu yatugire neza mvuge ngo shalom shalom Yesu yaje kuduheza ibyiringiro by'ubuzima. Mu ngatukuzo. Yesu yaje kuduheza ibyiringiro by'ubuzima. Iyo umuntu yafaga ke baravuga ngo kwa heri. Kwa heri kwa kuonana. Ntagusaba kandi nta bindi byiringiro byo kuzuka. Pe. Abahinde baravuze ngo iyo umuntu yapfuye kwanza ngo arifura. Ngo byibura azavukira mu kindi gihugu mu nzu y'ubwami. Ngo ariko yapfuye ari umuhemu wazavuka ari agatungo k'amafuti mu kindi gihugu swate imbeba cyangwa injangwe cyangwa akabwa bene akajya kamakasi gatoya iyo wapfuye ufite amakosa niko bahinde babyemera amen baza bavuga ngo iyo wapfuye uri imfura uvukira mu kindi gihugu ukavuka byibura mu nzu y'ubwami ariko iyo wapfuye ufite amakosa umunsi wo kuguherekeza baravuga ngo bye kwa kubonana azavuka ari agapusa ahandi hantu cyangwa inyabu cyangwa akabwa bene akagatoya kamakasi isi nta byiringiro yari ifite umuntu yarapfaga bakama baherekeza ariko Yesu ngo yaje kuduheza ibyiringiro by'ubuzima byo kuvuga ngo na nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima mu ngatukuzo haleluya niyo mpamvu umuntu wawe yapfuye uzurira ariko ukavuga ngo kwa tutaonana ingene siko amen tuzabona barugagasa tituzize tuzabona ba David bagende Burundi tuzabona bacu badusize muzewa paste tuzomubona yesa kana gibso zingira arabi ku pasa niyo mpamvu ntabwo bufite amen hallelujah ngekurangiza Tuzimane tu. Hallelujah.
ngo Yesu ngwazana amahoro amahoro mu rugo amahoro yari yarabuze amahoro yari yarabuze mu bantu ngo hariho inabi bene amabandi yari menshi bibiri zivuga ngo umunsi Yesu Kristo ngo avuka haragatabo nasomye ka Billy Graham karavuga ngo uwo munsi i Betelehemu ngo amabandi ntiyasuye kwiba abe baza bapasanya amakuru gusoba kaba ngo hari umwami wavutse abungeri hari umwami wavutse amabandi hari umwami wavutse abimzi abandi ku madwane baravuga ngo hani Betelehemu iyo Yesu yageze mu buzima bwawe vitu yote nabiweka wa sawa sawa tuge kurangiza twese bari tuwe bene data uyu Kristo atwizihiza umunsi wa none yarakuze akora icyo yari agomba gukora arapfa arasuka hari ijambo rimwiza nkunda gusa zandi tindaho munsi Yobu avuga ngo ngo ibisiningiro byanjye nzabimanukana bigenane kumyugariro y'ikuzimu yari afite amatsiko yo kuzabona Kristo ariko munsi Yesu yinjira mu kuzimu yaramubonye niyo mpamvu tutarara mu kuzimu kuri none Yesu Kristo musazuka y'abakire ya paradiso tuzatwika tuzaturara mu kuzimu abakiranusi yo twapfuye tuzaba dusanga bera muri paradiso hari cyo Yesu yakoze ku buzima bwawe usukenda wewe usukenda ufite la fierté usukenda ufite la dignité hari cyo Yesu yakoze yaje kuguhindura amazina yagusanze hari mu rutoki twigaragura mwivu hariya tutari dufite amateka ariko Yesu atugirira neza atwiterane mazina kuri none turabana b'Imana turi the games amen haleluya kuri none turi the games benedata benedata turashima Imana yakuye hagasuzuguro abadamu uyu munsi wa none mufite injili ya Bwana Yesu Kristo amen turashima Imana ko yakuyeho umunsi w'abazimu n'abadayimoni kuri none kawushiraho Christmas tukomere Imana amashi tukomere Imana amashi basi cha yali tabele wa zamani reka tukasura mwa karirimbo ni Imana n'amasenga mufashe turirimbe abantu basi ni baze turirimbe adere abamama mutamuke Nimbara se Nidirimboka Aba mama bazi yo dirimbo ubutambuka twiririmbe gusore barasenge peso hagarike gahunda Na mwere data Erike ndagira mu murimbyo wa kera Na tambuke nawe twiririmbe Na pita ndagira ngo kegere na mwene data mubiri Kas Na urura bo mama Uza turimbe yo dirimbo para sentirme Aleluya Thank you.
reka dusenge imana ah no kuri imana ishimwe cyane kuko yaduhaye Yesu Kristo kandi aduhana n'imigisha yose mu mana mana Israheli turagushimye kuko ijambo ryawe turagushimye ko waduhaye agaciro turagushimye kuko watugiriye neza uruwera wa Israheli uruwera ukomeye turagushimye kuri umwami w'abami mu izina rya Yesu paste reka ngusabe iminota 5 hari ndirimbo bari bamwe ngo turirimbane iminota 2 gusa okay reka sabe ne data baroki pantecote hari ndirimbo imwe turirimbana gusa iminota 2 tange mikoro ah ni batambuke muzane igitabo cyo gushimisha aho ngaho turirimbane iyo ndirimbo kandi ndashimye imana ko twongeye kubana na bene data imana ishimwe amen duhaguruke na bene data twari gufatikanya abarundi ni kirundi indirimbo yo guhimbaza imana ya 189 Jesus.
barikiwe sana, mubarikiwe sana.